zusammen, Olivia. Was ist denn das? Nuko nta musinga ifite numwe mu cumweru ubusa ugufubusa n'umusore numwe sigaranye jewe nza muririmba zamushima zamushira hejuru vuga ibyo yakoze ibisi wowe niyo mabyakundaga kuva kuwa mbere tugatarama na kabiri na gatatu na kane aho kubwa kabiri kaje nakazirimwe kazuza na gatandatu na niposha ukomeje kiburi utawale hakiza yo bwana niongoze uifundishe roho yangu habari za mbingu sikizani Igeshose bibiri zivuga ngo uzarwanya satana azagira gute azaguhunga nuza mu materaniro uzuzuye kuramya imana na satana uzumukubita ibikucu twari turi kumwe na musango munyine tuvuye kwa Kristo cyage tuvuye iwanyu tuje hano mu kabiri akabiri gakatangiye kugwanwa kagisohoka shitani yaranyiciye hano kabeza twama dukubita imodoka gutyo turayirenga na moto sigara Imbaraga zawe zinyiza bo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka zambaraga zose zarwanyaga
kurwanirira kunesha nuka we murengezi imigambi imigambi ya wesi ni abantu imbaraga imbaraga za wesi ni zabo ibidashoboka Chwerari imbere na moto iri imbere iyo modoka haleluya turaza umugore nawe niba yanagiye kugonga urutwaye modoka anaza yamafata viri mutunguye kwa matuza na motari turatambuka washu yamemva biraturitse asimba moto naza kandi jambo de jaransuye yo kandi jambo amategeko n'amabwiriza birakurikizwa umuntu nuwo n'umunagiye kwigira z'umuhungu uko impamvu tukiri bazima si uko satani yatubuze haleluya ariko tubitahure tutararira ibyo ndirimbo arakantu kanjemo gukanya kavuga ngo tumiye akili yako vizuri na ujue linalokupasa shetani anakutamani wesimama jipange sawa sawa tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa shetani anakutamani wesimama jipange sawa sawa tumia akili yako vizuri mama tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa shetani anakutamani wesimama jipange sawa sawa tumia akili yako vizuri baba tumia akili yako vizuri Tunaishi
kuishi kwa mashaka kama watoto wa kambo haki zetu za msingi nazo tumenyaga kumbe shetani umekali mafanikio yetu kumbe bilizi umezama baraka zetu sasa tunasema tumechatambua
Shemana era. Twese
turimo kuririmba nitwibagirwa rwa rukunde Kristo wadukunze uzarukwibutsa nanitsindi abantu twese tuvango twakiriye Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu twari kwa dutekereza keretse urukundo rw'Imana yadukunze Imana yifashe ikaza njye munyabyaha wowe munyabyaha utari kwikiza ikaza ikajya kurira musaraba kubwo urukundo rwayo nokuri ngo twarabapfu twari dupfuye rwose kubwa kavukire yacu twari dupfuye ariko ibyo byose Imana irabyirengagiza kubwo urukundo rwayo dukunze twese irazira pa kubwacu Imana ishimwe cyane nanikindi twari kuba dukwiye kuvuga keretse urukundo rwa Kristo keretse ikintu yadukoreye ku musaraba niyo cyari kuba gituma tuvuga ngo mwami Ni wowe ukwiriye. Paulo yaranditse avuga ngo utavuga Kristo wabambwe niyo yaba abamarayika uwo nguwo navumwe tumubwire torero ryose nta kindi twari kuba tuvuga keretse Kristo wabambwe wenyine nta rundi rukundo twari kuba tuvuga keretse urwa Kristo wazire wakuze Kwa rukundo wankunze Yesu uzanyibutse Ninibagirwa zambabazi wangiriye Yesu uzanyibutse Ninibagirwa Yesu uzanyibutse One more time.
Mashkonga. Simakirwa. Twese duhimbaza Imana Yeah.
Yahweh, yeah.
niba mufite bibiliya Samweli wa kabiri wa mbere Samweli wa mbere bice 16 murongo wa 16 ninde wahabona vuba 16:16 Samweli wa mbere hanyuma mumfashe umuntu protocol ari hehe go urasoma bumvera cumi na gatandatu Samweli wa mbere adusome mu izina rya Yesu Mhm aravuga ngo databuja tegeka abagaragu bawe bakuri imbere bagushakira umucuranzi uri umunaziri eh keri ryo nikosarimo keri ryo nikosarimo kose ninde wunduso cangwe baguhe linete reka dusome wena ndi wabonye neza ngasome databuja tegeka abagaragu bawe bakuri imbere bagushakira umucuranzi w'umuhanga maze umwuka mubi uva ku mana naguhangaho ajya gucurangira ukiri washoje maze umwuka mubi nakuzaho wewe gusa kondisyo ushaka umucuranzi w'umuhanga ariko ajya curanga hanyuma nawukiri kandi ukiriki umwuka mubi hari imyuka mibi iri ku bantu bakeneye gusikinduka imwe ni umucuranzi ariko wiki w'umuhanga Imana icubahiro haleluya nari ngiye kuvuga ngo iyo bije kuba byiza umuntu wari wicaye muno akaba arimo jare kuba byiza kurenza urutako iyo abantu bagiye kubwiriza abantu bagasohoka uko mvuze ritoya ariko mvuze ikintu kinini umwana mwenge azayumvira mu rusako ikibazo dufite twishwe n'abantu bari mu nsengero bari mu mago ariko imyuka mibi yahanzeho umwuka mubi ujye guhangaho tumenye ko baguhanzeho ukagenda ukuriho ukaririmba ukuriho ugasenga ndetse ukuriho ikibuze gusa ni indirimbo mbese n'umucuranzi ngiye kubabwira ngo reka amaganya ririmba va mu maganya hanyuma ugira gute uririmba noneho buriya hari ibintu bikomeye hari ibintu bikomeye mu buzima bikomeye bihari ariko abantu bahira ijambo umwuka yari mpishuriye ejo bundi umusibejo kandi ahejo nataramye naho narivuzeho ariko ndumva ari ryo turi ko tujyana naryo nasanze tugeze mu gihe cyo gukuraho abantu imyuka mibi kandi tubikoresheje kuririmba ese ushobora kwibaza ate se so turirimba kwagiye kuvuga ngo kuririmba ntitujya turirimba
ndababwira itandukaniro ryo kuririmba no kuririmba Imana. Kuririmba aba bana bamaze kuririmba ni holy baririmbye neza cyane buriya baramije Imana neza nuko bibaye nyine mu materaniro agisere ko iyo bije kuba nk'ahantu abantu bisanzwe bafite umwanya munini twari gutaramana nafo iyo ndirimbo kabisa baririmbye numvise baramye ubwiza bw'Imana mbona ko bwururuka Imana ibaho umugisha kandi ako karirimbaho tuzohurira mu gitaramo Simbazi ariko ahantu uzohurira rimwe mu gitaramo niba hari ahantu uzoba natumiwe namwe mukahaba ibintu byarisanzuye neza muzogakoreho muzoba munkozeho naho niho saa mudutangirira umuriro w'amawakaho asifiwe mwumve mbabwire hano turi kumwe ba kuririmba ni ukugira gute kuririmba ni uguhesha Imana icyubahiro kuririmba ni ukuvuga Imana ibigwi kuririmba ni uguca bugufi we w'umuntu ukavuga ko Imana ikomeye kuririmba ni ukugirana ubusabane bwawe n'Imana kuririmba ni ukumanura ubwiza bw'Imana Imana ubwayo ikunda indirimbo asifiwe kuririmba ni ukugira guti kuririmba si ikidukoze uko umubyinye hano n'abari yuko bakoze cyangwa se nuko tugiye gukora ntabwo ariko kuririmba kuririmba ni ukugira guti kuririmba ni umutima n'indirimbo zo mu mutima zifitanye ubusabane n'ijuru le simple ambrose et claude for my mwumve hano tujane kuririmba Imana indirimbo zacu nizo zazururutse ubwiza bw'Imana mu bantu cyangwa se mu materaniro indirimbo zitarimo connection y'ijuru zizazururutse ubwiza bw'Imana ibintu bizabikomeza bikaba uko byakabaye umva mbabwire bibiliya ivuga indirimbo nuzo kubuza kuririmba uzoririmbe gatatu wewe ntugatongane n'umuntu ngo umubwire ngo kubera ko wambuza kuririmba oya ye ntitugomba gutongana nakubuza kuririmba uzoririmbe gatatu kandi indirimbo ntizazibuzwa nta muntu wakubuza kuririmba kuko Imana ikunda kuririmba kandi ko turaririmba none tuzaririmba ejo no mu ijuru ko turaja kuririmba kuriya nta kindi sokora mu ijuru tuzoba tugiye gusa kuririmba umva mbabwire iyo utarahishurirwa indirimbo mu buzima bwawe ni ikibazo kiba gikomeye cyane reka mbabwire kandi abantu bazi ko kuririmba ari uko abantu batoya gusa nk'abasore nkamwe iyo muririmba abantu bajya bagira ngo none ni mwebwe gusa kubera imyumvire yo gusaza ko mu mwuka kubera imyumvire yo gusaza ko mu mwuka abantu bakagira ngo abasore nibo bajya baririmba bonyine gusa kuririmba si uko abasore kuririmba nuko umuntu wese wamenye Yesu Kristo yapfiriye ku musaraba umuntu wese agomba kuririmba amen kuririmba kandi kuririmba kuririmbira Imana no gucuranga ubundi bavuze kuririmba bavuze gucuranga inanga ubundi ntiyakagombye kuba inanga imwe hakagombye kuba sente hano ziri nka zitandatu hano imwe iri nkaha indi nkaha ari inyuma indi nkaha kandi abacuranzi beza bose bagacuranga bakagura n'amabafure amaze drum zigakubita ariko twese dufite injana yo guhesha Imana iki icubahe tukaririmba turiko wanasifiwe akirindirimbo ya yemutuye ikubera umubavu kumubira neza nami wanyu usugo nagusengaga akira mashini nami ikubere nk'iki botile esol baria solegre tengutuye ikubere umubavu kumubira
Bibiliya yatubwiye indirimbo. Bibiliya hari indirimbo yatubwiye. Kuririmbira Imana si ugukina. Kuririmbira Imana si ugupfa kubikora kujumva. Bipere. Kuririmbira Imana si ugupfa gukora gusa geste. Mwumve mbabwire, kuririmbira Imana si gymnastique. Kuririmbira Imana solele forme elage lase. Kuririmbira Imana ni indirimbo zo mu mutima. Amaguru si yose aririmba. Amaboko si yose aririmba. Umutwe si wuzuye uririmba. Azaririmba umutima. Mu mutima niho hama mu indirimbo. Kandi wumva nkubwire. Iyi ndirimbo itaratimuka mu mutima. Habe nubwo wogira amaguru akazagera hejuru iriya. Akaba ari yabanza hejuru umutwe ukaje hasi. Yuburirimbe. Za muri Imana. Ibihe rero bigomba kubaho tugakora reforme kandi nibona ko ari indirimbo bondique esque voler les formes tel les sariator ndamuri mani shwerta yes ahimbazwe ahimbazwe umunsi bambutse yorodani abanyesraheli haleluya miriam yararirimbye wewe ushobora kuririmba nka miriam amagare yo kwa Farao yarohamye mu nyanja ibyukora birakomeye urutuko rutekereza iyo Farao abimenya yari gucisha makeya akitonda birayo mu mazi agira ngo ni nziza ndi kandi titujya turirimba kubera gusa ko twashubijwe tujya turirimba niyo turi mu bibazo ubundi ndirimbo umva nkubwiye indirimbo zacu nta kintu kigomba kuzibuza habe nubwo wafushije habe nubwo abayo bapfuye habe nubwo ho baba ibibazo bimeze gute habe nubwo wowe washubijwe habe nubwo wafashe diplome ugomba kuririmba bibiri iravuga ngo mubiho rushose mujya mushimike imana mujya mushimima twagize imyumvire hari imyumvire y'intege nke
Zamuri mani swahiro. Hallelujah. Yesa himba skocha. Hallelujah. Shaka nuba kubgi. Ngiye gukora reform. Timwatangije igitaramo uyu munsi. Umva ngwe. Mwatangije igitaramo uyu munsi. Ubundi ibintu bikwiye kuba bisha. Mureke mbabwire ikintu kiza gihindura ibintu. Nindirimbo. Zamuri mani. Ukuraririmbye. Ubona ukukoze? Jewe iyi umuntu aririmbye, sinobiyoberwa. Kandi niyo abantu bakoze ibintu bataririmbye, nabyo sinobiyoberwa. Ahita amenya ngo abantu nubwo bakoze ibintu binini cyane ariko ntibaririmbye. Yes, I am back. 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 Yes, Asabi Guam. Dawudi yari umutaramyi. Urugero muzoboneraho rwa mbere. Ni kuri soko kuruza Dawudi. Ariko Dawudi yari umugaragu w'Imana uteye ubwo. Uva mbabwira Dawudi kuva mu bwana bwe. Dawudi yaririmbye ari mutoya kuri mwebwe. Dawudi yaririmbye agifite 12 ans. Hallelujah! Hallelujah! Dawudi yatangiye kuririmba afite 12 ans. Niko yatangiye gusuranga kananga kiwe cyo kwa kanoka. Kimirya mitoya gusabe ni ngiye gisoko nyine. Akavuga ngo mwimbiye ni mwimbiye ni bwana na style shit. Yo gutangizanya n'abantu batoya. Kugira ngo tuzamukane. Kugira ngo kuza hano kubwirizaga kuri mwebwe mugire ngo mwibwiraga ngo biroroshe. Mwibwiraga ngo ni ibintu gusa bipfa koroha. Nukwigerekera gisaso. Mwibwiraga ngo kuza kubwiriza hano iwanyu. Ngo mu gitaramo cy'abanaziri ngo mugire ngo mugagira ngo ni ibintu gusa bipfa kwikorereza. Burira nabanje guhura n'amasaso.
kudufasha hehe kandi abantu hirya no hino ku isi babonye nani bakambwira ngo kuraje hehe waretse kugira amavuta waretse kuja kuyamena ndababwira ngo leko Yeah.
mani gumugisha. Bari abahungu bane bari inyuma. Nuwo mukobwa bari kumwe. Mani bahereza umugisha. Mani bahu umugisha. Muririmbe Imana. Bareke mbabwire. Uko twaririmba gutyo. Ntibamwumva ikintu. Taki ntibamwumva. Ntabwiza bw'Imana ntibamwumva gutyo. Uko uho wikintu. Aho warugaza shangu. Kirarangije. Yego. Haleluya. Igihe cyo gushafuza gatuti. Muve babwire. Dawudi igihe curangiraga Imana. Nicyo gihe Imana yamye itangira kumuzamura. Umva mbabwire kuririmbira Imana. Nicyo bintu bizabinyarutsa umuntu. Bizabikunyarutsa gutya. Duhe Imana ishwe. Iyo uririmbira Imana, uramumuka. Zamuka ku ngazi kururuka ikamba imbaraga kicidubu niho tugatanyagura n'intare uri imbaraga kaza nicidubu kubera ko ndirimbye idubu ryaza nkaryica intara ryaza nkayitanyagura kayambura umwana w'intama umufilisiti utarakebwe ni gute atagomba gupfa nk'imwe muri zo mazimana ya Israheli ahabiwa Tangshima, ninde utakurata, ninde utadiye, eza manawe, ahari wadukuye, ninde, ninde, ninde utangshima, ninde utakurata, ninde utadiye,
Shakari he. Ubu ngubu tugiye kwinjira mu yandi materaniro. Ataraya ngaya abantu bari bazi. Akika ya Mungu. Tugiye kwinjira mu materaniro yo kuririmba. Dawudi ngomara yamabwira abantu bari baraho ngaho yamabwira ngo je uriya muntu ngo jewe n'umwica umva imbaraka umva imbaraka Dawudi hari teoloji yari yarize simbaraga zo kuririmba Dawudi hari ahantu banditse ko yigaza abwiriza ariko yari rakiri iki yari rakiri indirimbo kuririmba Imana yari yarabibonye Imana ishobaye Hallelujah! Hallelujah! Abantu bashaje mu mwuka ikintu banga cambere ni ukuririmba kuko kuririmba kuza kuzanira abantu ibyishimo noneho abantu bakabohoka ariko iyo uririmbye nabi abantu bajya bakunda gusa ngo umubikore ariko ubwo umubitobe noneho kugira ngo abadayimoni bagume bisararange ninde wishe Goliyati Si Dawudi wamwishe? Yego. Uzo munsi yavuye kwa Sauli. Yavuye kwa Sauli Sauli aramubwira ngo ariko wewe wakwicuriya mugabo. Aramubwira ngo nje mwami nyagasane namwica. Ngo amare amwambika ibikoti n'ibindi byose. Aramubwira ngo ibisimbi bimenyereye. Ngo amare aramubwira ngo njewe ndagenda uko nakabasha. Dawudi indirimbo zari mu mutima. Nicyo yari yitwaje muri we. Kubwo ijambo ry'Imana. Aramanuka aragenda. Icyo yakoze nike. Dawudi yavuye kwa Sauli. Yagiye ariko aririmba. Muzi indirimbo yari kwaririmba. Ava kwa Sauli agiye kurwana na Goliyati ariko none ni bitangaza Muzi ndirimba yari kwaririmba ngo Lelo etele bashingala Singi ate Umva mbabwiye indirimbo yari kwaririmba tubanza tuyishurwe mu ndimi umuntu wese ayishurwe mu rurimi ese muzamvuga kuri rurimi aho Bwana sifio sana Dawudi aja kurwana na Goliyati avuye kwa Sauli. Amaze kwikuramwo bya bikote. Amaze kuwambara kugira umuhumetso gusa. Yitwaje n'akavumba kiwe agahaga. Yaramanutse gutyo. Agenda ariko aririmba. Bamusifiwe. Nimuvuge kundimi. Tino osatina ni la posse varie por ya tanda la prekele fo. Gendre de posse de Maria de la fin de bando. Ayi de la le posse pastafo. Yari kwaririmbira Imana akavuga ngo ngo Imana yabanye nanje ngo mu ishamba ngo ndagiye intama ngo nakuririmbira idubu rigapfa nongera kukuririmbira ngo intari igapfa ngo none uriya mufilisiti utarakebwe ngo ntazapfa nk'imwe muri zo uyibare tusige numwe erega n'ibyinshi yo gutanga kubera umwanya Dawudi yica Goliyati ngo amare kwica Goliyati yamaze kwica Goliyati habaye iki umunsi yishe Goliyati niki cabaye hararirimbwe gusa abantu baririmbye indirimbo ivuga ngo hey Bwana sifiwe ariko baririmba ngo Sauli ngo yishe abantu igihumbi ngo ariko ngo Dawudi wamwishe abantu inzofu iyo ndirimbo niyo yari kuririmbwa uwo munsi Dawudi rero ahita ahabwa promosiyo kubera kuririmba umva mbabwire rero Dawudi rero nibwo Sauli yamugira ishari ajiriye epfo mu ishamba atoza abasirikare ngo amare gutoza abasirikare abigisha kuririmba abigisha n'amafunzo ya gisirikare amaze baratarama igitaramo bataramye iyo ngiyo nicyo cabakuye aba umwami wa Israheli ariko Dawudi atari umwami wa Israheli hariya twasomye ngo Sauli kubera ko Imana yari yaramugaye ngo atangira kurwara igicuri akazahwera buri munsi agahwera ngo baramubwira ngo icyo gukiza batushake umucuranzi mwiza ushake umucuranzi mwiza w'umuhanga ushake iki umucuranzi mwiza w'umuhanga Dawudi
kina umucuranzi mwiza w'umuhanga bisobanura iki ni umuntu uzi gucuranga mukuri no mu mwuka noneho umuhanga ni umuntu wuzuye imbaraga z'Imana ntabwo gucuranga mu rwego rw'i musabwa nubwo azi gucuranga ariko rimwe na rimwe ashobora kuba adacuranga imbere y'Imana ashobora kuba gusaza curanga mu bugenge guko yoja no mukabare no muri sora yo curanga ariko reka mbabwire gucuranga kwa musabwa twabwe rimwe na rimwe tukamuhamagara ngo naza curange imana yitigeze bona ko yacuranze umva gucuranga we umva bagabo bacuranze gucuranga rima Dawudi ngo yagari imbere ya Sauli ayobe kora we Sauli agahembuka. Sauli yamavuga ngo uyu mugabo uri kunyica akampembura. Ati azonkura no ku ngoma. Ishari rya mari tangira aho ngaho. Duhimana ishwero cha. Yesa himba. Ahimbazwe. Dore ya masaha. Ukunda shosha. Cyo cyaka bintu zakivuga undi gindi genzo garuka mwakira indirimbo mwizina rya Yesu Amen Dawudi yaramye Siyoni yaharemye indirimbo gusa kugira ngo ashakire abantu ibyishimo bibiri iravuga ngo mwari mwaregere wa musozi watwikaga Sinayi ngo musozi wakagumuriro ngo wabaga icusha amagambo rijwi rya rukokoma ngo ariko ngo twegere musozi wa Siyoni musozi wa Siyoni ni musozi wa kwa Dawudi uwo ni musozi ya Dawudi yararashinzeho ibirindiro byo kuririmba gusa Ahantu baririmbaga gusa yararashizeho inanga zose amarebe witsemba siginora gititi iwe yagazacuranga gititi ariko Dawudi ushiremo basi gititi yari ibiti bibi ibiti bibi iyo yagazacuranga Dawudi Cha-cha Dawudi niho yatsindiye abami bose. Hallo! Kobanyamahanga, abaheta bagirugasha, abamora, abahiva, abayebusa, abanyakanani, n'abaferizi n'abagirugasha. Abo bose Dawudi yabatsindiye mu gitaramo cy'i Siyoni. Ariko Dawudi yagaza atarama gutya. Inanga gusa bayikubita. Ubwiza bw'Imana bukururuka Imana ikamubwira amakuru. Ese uzuririmba Imana ikakubwira amakuru? Wari waririmba Imana ikakubwira amakuru? Babwire. Yehoshafati. Umunsi yagiye kurwana n'abamoshi. N'abayemo apu. Ikintu yashize imbere n'abakorari. Yashize imbere abaririmbyi abasirikare baje inyuma y'abakorari mwari bumva bene iyo fenomene nuko yari yumvise indirimbo mu buzima bwiwe haleluya indirimbo bariko baririmba bari kwavuga ngo Uwiteka arakomeye abandi bose bakikiriza kuko imbabazi zisaba zikora iteka ryose umunsi umwe Yehoshafati n'umwami wa Ahabu n'umwami wa Edomu bagiye kurwana mu gihugu cy'i Mowabu ngo bamare ngo bagare mu butayu ubutaje burabamira babura amazi babura niki babura ibintu byose inka zabo zitangira gupfa n'ingamiyo n'abasirikare babo batangira kugira gute nabo batangira kugumuma ikintu cyakozwe niki za muri marisho yesa himbazwe ahimbazwe yesa ikintu cyakozwe niki yo Yehoshafati yaravuze ngo nimushakire nta muntu w'Imana wo bahanga abagaragu be baramubwira mwe kabumva aya makuru protokoli benkire kabantu nimwe kabumva ahantu ngo amaze ngo bagira bate ngo baje babwira Yehoshafati ngo hano muri iki gihugu ngo hari umukozi w'Imana witwa Elisa ngo bamare baramanuka baje kwa Elisa abami batatu ngo bagere kwa Elisa ngo bamare baramubwira ngo nyakubahwa umukozi w'Imana ubutayu bwa turenze tumaze iminsi 7 tugenda inka zacu zashize n'ingamiya abasirikare bacu baguye umumba none sinzi ukuntu tukigeze titukinageze ni Moabu ubutayu buratumaze bati none ngaho ni wewe mugaragu w'Imana ni wowe twatugishiza mu inama Imana ngo bamare Elisa w'i Nazareti Hallelujah! Yesu Kristo, Bwana nitukuna
gushiramwe birungo usura gushiramwe birungo jewe sindagera mu birungo ibirungo usubicurangira abantu jewe icumuka yampaye nico nzako ahantu urahazi hanje duhi mani subahiro cha yesu ahimbaza yesu kristo amaze ngo bahagarara imbere ya Elisa ariko babanshuka rekabe mazi wa ayo mazi aranyoga mukana yesu ahimbaza ayimitiwe yesu bamare babwira Elisa ngo ngatubwire uko tubigenza ahantu butayu amazi ibintu byakomeshya Elisa arababwira ngo nimunshakira umucuranzi munshakira n'inanga gusa nizo condition bahaje reka mbabwire kuzuririmba kwa abantu bafite ibibazo hano hanze bashobora kukubwira ngo ngwino uririmbe ikibazo gikemuke muri twebwe ikibazo tukituma turirimba ibibazo ntibikemuke nuko nubunebwe bwo mu myumvire titwigeze duhabwa indirimbo indirimbo ziracari ku maguru gore twiruka dupapasa mbabwire uva mbabwire we uva mbabwire reka mbabwire ubu mwoshaka mwohagarika gucuranga ibi twari tumenyereye mukabanza mukaja mu myitozo mukabanza mukaja muri training reka mbabwire j'ai l'or de la caisse alari de la caisse uva mbabwire ukumwomenya amakuru aba hano hanze ibintu rimwe na rimwe abantu ntibazabishima kandi cyane cyane batazabishima ni abantu b'abanyamwuka kuko nje abanyamwuka turaziranye kandi kuva Australia kwageza mu Burayi na Amerika na Canada kuko nje bose turavugana barambwira ngo bari abantu babice bitaramo jende za makuru amakuru yose ndayaza sibyo abantu bajya bafana cyane ibintu bimwe bidafatika ni abantu batuzuye umwuka nibo bajya bifana abo nibo bagenda bahesha abantu amanota ariko abanyamwuka bajya bashyita bazimya bavuga ati hasi no hataramira niyo mpamvu rero indirimbo rimwe na rimwe indirimbo na rimwe na rimwe zitari zo mu mutima ni urusaku urusasakuriza abantu uzi ubikora bigasakuza bikanabiha nao ariko uyu mwana aziririmba abantu mwumve mbabwira niba mushaka ko ibintu byanyu bigenda neza niba mushaka ko muri iki gihe muzoba bagaba abantu bose kandi dore mufite imbaraga za gisore izo ni zimwe murazifite ntimuzifite hari uwari wagira amakonyanga muri mwe aho ikintu mukeneye ni kimwe ni ukwakira mwuka wera amaze indirimbo z'imana zikamanuka mu buzima bwanyu mwaza mugira gutya tumubona igituma uzi ugira gutya wicara hasi abantu bakabyanga umuntu wuzuye umwuka wera habe n'ubwo uryama biza bikiza abarwayi ntibona habe n'ubwo ugaragaza kwirimbisha bimeze gute ukaririmba bitarivuye ku mutima umva biri ku izivuga ngo turi inzandiko somwe n'abantu bose uzi uhagarara ahantu abantu bose bakagusoma noneho n'ibijuma byaraje ntibona ibijuma byose njega ndabizi bazahita bavuga ngo nyabuna muzotubabarire ngo muzokuremo bariya abantu si ngombwa ko bavuga ariko amazina yaba ni benshi arazwi bavuga ko abantu nyabuna muzobakure mu bitaramo aba bantu bamaze ibitaramo bya Kigali barabimaze barabishishe babitesheje agaciro niba mushaka rero ko dutaramo haleluya nimuza maze tuze dutaramira Imana maze nitumara twiga indirimbo zo mu ijuru akira indirimbo ya yaje gutuye ikubera umubavu guhumurira neza kandi waradumvise ubona gusengaga akira amashinge nawe aririmba jewe akabarije bahamagara akarije bandikira ati umuhungu wawe bazamwita umuhungu wanje kubera ko twataramenye ibitaramo bimwe kangahe nka gutyo bakamwita umuhungu wanje ati umuhungu wawe ataracyafite amanota umunsi yojahuka nuko amubwira ngo musaha nako Frank ntukagire habe n'uyu mwana ntibuzamubona ko ameze neza habe naho ngiyeho baza bambwira ngo yaba wojanye gusa na musabwa umunsi yonyagirwa n'urubura amaze ngo umucuranzi araza
musuranza araza azana ni nanga abami bahagaza aho ngo batatu Elisa na baraho ngaho amase ngo racuranga usare nti yacuranze ngo yakubisemo umurya gusa ngo yakubisemo intoki Samuri zaburi jana na mungu tatu na karimbi. Arafu kanga kwa kuti cha ye he. Hey baburon. Guinangaza shuzali zikiza kuti. Muzimba muzali zima. Ngoba basha kaka himji shim. Ngoba kabu kwa nibaba rimbi. Tamu nusu rimbari mubunyaki. Umunuzu fiti bisha. Takuira kuri rimba. Ni yari rimsh. Hivyo zamu vikana. Donk. Iyo fiti bisha. Uburi mateko. Umunyori rimba kutatetsi. Ari mateko. Kibibaho biba imuvi baburoni turirimbe tunezeze uwiteka imuvi baburoni turirimbe tunezeze mbabwire ndashoshe uzuririmba gute uri umusambanye warafasha amateko reka mbikubwira neza zero reka mbikubwira neza uzuza gutoba ibintu hande gute imbere y'Imana ushaka gutafuza gatuti uri umusambanye uri baburoni ukaza kuri imbere ya Yerusalemu uri matekwa urahambiriye uri mu bunyage warangiza gusukaza kuri rimba hano reka mbabwire abo turabacashe mu izina ryanjye ya Yesu umva bibiri uko itubwira bibiri yatubwira ngo bamwe basase muri twe rwihishwa ngo kandi abo bagane gucirwa hiteka umva mbabwire abakozi bima umva mbabwire nuzoza ubona uri muzima uri tunganisha uzuza uhagarare hano ku gatuti numa rurimbira Imana nubona ufite amanyanga umva bibiri uko itubwira bibiri yatubwira ngo asifike Amen. Hallelujah! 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 Ah, bobi mimi tibitatu chirubanza. Ngo turatinyuka imbere y'Imana. None wewe uzuvogera nubwo busambanye bwawe. Wirwa gusa muri za gahunda za mission n'ubucafu hariya. Warangiza gusa nibashira mwinanga. Tuza umva ijambo ry'Imana. Tugira na gahunda yo kuryumva. Uri mubaza bagatira ndetse umwuka wa urutu wabarozi. Kuko umwuka w'umuntu ubusambanye. Umwuka w'ubusambanye wabimenyereye kubikorera hano kuri rutari akaza sambana yamara akaza kuri rutari uwo mwuka urutu w'abarozi n'umurozi mukuru z'abaministeri ukosora ibintu kugira ngo umurimo w'Imana ushe kugenda neza umva mbabwiye pahoro yagaza acaha abantu yarusha umunsi umwe acaha Petero yamumubwira ngo mva imbere tuzosura kujana nawe ntasoni kuri iyi sura mureke mbabwiye njye umuntu w'amanyanga titwojana nawe kuko uwo nguwo azashirwa gutaye mu igahera kwa Satani muzabwira umurimo w'Imana gupfa kukora gusa kubonye reka mbabwire hariho n'abantu bamwe mu basore
bamaze gushirwaho imyuka mibi yo kugira ngo base bazabarangaza amataraniro barangaza amateraniro ibyo turabizi umwuka yarabitubwiye umwuka yaratubwiye ngo harabasore bamwe umwuka imyuka mibi ya satani abarozi ngo babashizeho imyuka babasore batoya kugira ngo base bazahana imbere bagume bacuragure no gucuraguraga bagume bacuragure hanyuma ngo barangaza gusa amateraniro nibatsindwa mu izina rya Yesu kurumva fra kurumva papa mane bahumugisha muri mukuririmba kavuga makuru haleluya haleluya dusigaranye gusa mureke Yesu ahimbazwe ayimidiwe aho rero avuze ngo mujye mwishimira mu mwana ngo nonge kubabwira ngo mwishime mwumve babwire abakozi b'Imana igakiragaza cyo kuririmba sinzo ariko banze ufi baburoni banze ufi mu bunyake tuge gukora reforme mu izina rya Yesu abasore mwe ako isto rero imana yabangabisha nabize ko imana yabangabisha ibintu bigiye kuja ku murongo Patrick yesa bahumugisha mureka dukuri imana ubwatsi mu munota umwe gusa nitumara indirimbo itibuke mu buzima bwawe indirimbo itibuke mu bantu hanyuma abantu baririmbira imana mukuri no mu mwuka haleluya haleluya hanyuma imyuka imyuka ya satani ibaveho ubu tugiye gukuraho abantu imyuka yabahanzeho kubera kuririmba mu izina ryanjye rya Yesu turanga aho ugeze sha nta handi hacu amuka funguzo nedusohoka turebe irindi tangaza abanaziri musigare turavugana na evangeliste gatoya bose nunduke ne kuyandikisha ku ikaratasi asigare turaza kuvugana nawe hari message ari buduhe ntihagira ubura numwe iratureba imana ibaho umugisha haleluya haleluya kuvuga muri aya masaha biragoye kubera ko umwanya wagiye ariko ntaho ugiye iya kabiri irahari kuzageza Yesu aje muri kalendari y'isi ntibizahinduka ngo uwa kabiri wenda wawuhindura undi munsi uzakomeza uwa kabiri natwe dutaramira Imana haleluya ndagira ngo mwa bakozi b'Imana mwe baraha tuzamurira Imana icyubahiro
Hallelujah! Hallelujah! Nanezerewe uyu munsi. Nkunda umuvuga butumwa ujye uvuga ukuri. Abandi bari mu kuvuga ubutumwa bagasiga abantu nimba ari rukotori kugira ngo babone abafana. Ariko mujye mubabwiza ukuri. Kwiza. Kandi reka nkubwire aha ngaha hano hari amasezerano akomeye. Muzaza unahagera uzajye ubanza nyine witunganye urebe kumeze neza. Nutamera neza. Wicara ubanze witekerezeho wikontrole urebe kukwiriye guhagarara hano kuri kano gatuti. Beze mane cyubahiro. Haleluya! Indirimbo totalabe. Ya nkorogoshoye. Umuririmbyi umwe yaravuze ngo ndaririmba kandi ngo ndaririmbira Imana. Kuko ngo ndabaririmbira ubusa. Nabo barariri. Uko hano hari abantu bataramiye ubusa, batahana ubusa, no ku wa kabiri bakazagarukana ubusa, no ku cyumweru bakazateranira ubusa. Ariko hari abantu bateranye uyu munsi bazakomeza guterana kuzageza Yesu aje. Haleluya. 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 Abanaziri, Imana ibahe umugisha. Musabwe Imana imuhe umugisha. Ariko uri umuntu mwiza. Uzakomerezaho. Haleluya. Muri corona twarataramanye. Ariko naratangaye abasirikari baraza nk'umunani dutaramye baraza na franga patriko. Haleluya atukuzwe narasohotse ndabaza barambwira ngo ese ukuragira gute ndabona ndataramye n'abana kandi harimo abagabo bafite za alliance bashatse nk'abamuhubiri ntibambwiye ngo reka gira binjire babarebe ariko barambwira ngo noneho uvuze bukeya kuko twari kukibugira iriya ruguru kumvinanga. Haleluya. Nibuka umunsi Paulo na Sila bataramye ntibigeze basoma muri Bibiliya kandi birashoboka ko ikidari ntacyo bari bafite ntayo bari bafite indirimbo zo mu mutima gusa ngo baririmbe primera sitasumbuka bacurangire bombi kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa. Oh,
Tuzatarama. Tuzatarama. Leka tuwe tuweke honga. Mengele zalabaya. Ikaya sikaya ba. Londele zalimaritea. Kingini zalabaya. Meli zana meni. Imbaraka sawe ma. Imbaraka sawe ma. Imbaraka sawe muri mukoro. Domini a te caso salida. Kite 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 deliere ba. Meli sala condazione deliere de zaza. Where's the man is chuairo? Where's the man is chuairo? Where's the man is chuairo? Hari umuryango ku buzima bwawe warukinzwe. Ariko kubera kukuririmba Imana muri uyu mwanya. Imana mu yaje chuairo. Hallelujah! Hallelujah! Kika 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 kika.